Amakuru ya chéri ko namubuze? Chéri wawe? Chéri wawe ntabwo muheruka kabisa, serious. Umva, ntabwo yagenda atakubwiye. Ndabizi ukuntu mwari inshuti. Ndanamuhamagara telefone nawe. Ubuse nzabigenza gute? Ushobora kumukorera iki? Chéri wawe ntabwo muheruka nyine, hashize icyumweru ntamubona. Sinzi aho yaragiye, nanjye simbizi aho yari, simbizi. Ntunacyo mumaze bwa kabiri, ntumaze chéri wa kabiri. Dukomeze n'urugendo. Ntabura uko mbivuga, naremeye. Yaba we, hano ni chéri wanjye, ari kumwe na Mufaso. Ndabizi Mufaso yarabimubwiye. Shana aramvumbuye, se ndamutereye imitwera. Sha Mufaso ariko ashaka kuba ari kumutereta. Reka nkwereke. Ndakubona nkumva nguwe neza, ingeso yawe, ubwiza bwawe biranze. Ah, Mufaso. Kikwi. Ni fresh. Ah, shu none se? Chéri we narakwanze. Kubera iki se? Byagenze ute? Aho chéri wari uri he? Ego mana, ariko bamaze no kugukoma si gusa. Ah, kubera iki? Mbese ibyo ni ibiki ndeba? Ntabwo Mufaso babwiye ko nagiye mu ntara? Ntabwo babwiye. Nakoreye accident, twakoze accident mu ntara tuvuye i Gisenyi. Ntabwo babwiye Mufa? Reka, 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 reka. Duherukana muyo ko wajya mu ntara, ariko simbizi imba waragiye. Naragiye sha. Ntabwo nari mbizi nyine, mbizire. Nariba ariko. Nta kundi, siko n'ubundi ko yarananutse si? Cyane? Narananutse cyane. Shu narananutse. Chéri ngo cyane. Ego ko mana, birarenze, birenze urugero. Uzi ko amaguru yasigaye angana nk'imitsi y'inyoni, wagira ngo wagendaga n'amaguru. Imitsi y'inyoni? Ese chéri wagiraga amaguru nyasigaye ngendesha iki? Sha nta kundi chéri, nta bindi. Wampaye akanya sinkavugana na Mufaso gatoya. Tuza kuvugana, sibyo? Kuri phone. Noneho telefone yanjye mbona iriho, turi kumwe. Hano nkora hano kadi. N'amaguru areshya nk'imirishyo. Umva mwana, none se mwana. Fresh man, mbese man warabaye iki? Mwana, sikateri birankuye, ntabwo ari byiza. Yambwa ngo ni sikateri. Sha, nagiye kumusura ya masaha saa 6, saa 6 mwana. Sha yarako yarankishe. Se ntabwo aheruka kumubonera? Yesu, sekateri? Ego mwana. Akagenda sekateri, urimo urambesha man. Gute se mwana? Sekateri njyewe nahuye nawe nijoro. Zimana arimo aracumbagira. Reka. Ntabwo wabyemera. Yaramuhamije se nanjye? Wasa nawe nanjye kose. Ahora yarampamije. Yampamije ku buryo na sha. Mwana yaranyangije, yaranyangije. Yaranyangije cyane ariko cyane. Cyakora man yarakuhabije. Yaranyangije. Sha, ariko nta kundi man, turi kumwe. Turi kumwe musaza. Okay. Wowe tuzavugana kuri phone wawe. Wowe tu. Poa. Ntabura uko mbivuga, naremeye. Umwe ku mubumbe zeke w'igasabo nakubonye bakurura. Biteze? Cyane byiza. Ndabona. Oh, salama. Uraduhembukira nkava tugufitiye amakuru ashyushye atariho ivumbi. Harya marizo ko ni chéri wawe? Kundeba cyane se? Va baby, ndagaswa. Sha nyuma y'ibishare sha natwe twapafuka baby. Eh? Be n'akanda kose keza ariko. Erega nta n'isoni nawe ngo ufite za mashefu. Mva, baramukubise inyetsamura agahinda. Sikateri ni agakire, yaramwemeje umuza saa sita. Sha makuru ufite? Mane nawe chéri wawe mukaguragiramo tije mu mugongo. Basi wajya umuvura. Baramukubise arambarara butumbi butumba. Ntiyanahaguruka. Qu'est-ce que tu veux quoi? Can you imagine? Roba mwana. Mba mubwire rero, reba kuri abashima imbwa oya ngize kwiruka yangize ikarenga iwabo, niko umugabo yagiye nk'umuyaga. Narubwo umva nagiye kumufungurira, ngiye gufungura mbona ahubwo yarenze igipangu. Aho ugenda ucekinge neza umubiri wose kuko umva baramuhonoye. Batwigendere ni nk'uko. Umva se chéri, umva se. Yewe umva, chéri, yewe. Chéri, amashasha ashaje ntagahoma intara. Gendana n'ibishya. Shimboke ndahari burya ntabirenze. Eh? Yigendere. Yigendere. Eh? Ikomerezo sha, iwacu ni Bangladesh, tugatwika. Asika tubona utari imbwa sha. Usure saa sita ubundi. Sha, iki ni ikibuga ndagado. Wabonye? Bimenye. Ndamaze inyama zanjye niguriye, muraza muza kurya mwa munyana zimbwa, ariko urambona tarakamafa umva turicana kurwana turwane. Abizi ngere urenze saa sita uza kunsura kandi ndabyanga, tumva umva turwane. Ambaye nka data. We sha! Yewe, bara ntabwo twabishimye. Bazicana.